turashimira Imana rero ko waduhaye ibyanditswe byera kugira ngo tubisome tubyige, kaduha n'umwanya kugira ngo tubigire priorite muri iki gihe. Rero mwakoze cyane mwese, Imana ibahe umugisha. Bongera kubincouraginga rwose duparticipatinge, kubera yuko ari byo bitwungura twese uko turi aha ngaha, kugira ngo twungurane ibyanditswe bindi Pawulo yabwiye Abakorinto ngo mu gihe mwateranye, umwe n'aba afite ijambo ry'ubwenge cyangwa iryo guhugura cyangwa se kungura, umwe natangira kuvuga undi aceceke, n'undi avuge kugira ngo twese twunguke. No guhanura ni utangira guhanura, n'undi nahanura uwahanuraga ngo aceceke. So rero dukateranye natwe, reka tubigenze gutyo nguko Pawulo yabitubwiye. Icyo utekereza cyose rwose feel free to share kugira ngo bitwungure, cyane ko nyine umwuka wera twese ari muri twebwe kugira ngo nyine atuministeringe. Nta nubwo ibintu byose umwuka wera ashaka kuvuga ari ngombwa ko abicisha muri moderator. Hari abantu bajya bavuga yuko igihe cyose Imana ishaka kugira ikibwira itorero igomba kubicisha ngo mu bashumba n'abayobozi b'itorero, ko nta buryo yagenda ngo ujye ku muntu usanzwe mu rusengero ngo hanyuma ngo abe ari wihishurira ikintu itabwiye pasiteri kandi azi ko ari we marayika w'iryo torero. It's not biblical, njyewe siko mbibona. So nubwo tutari no mu itorero, tukaba tudafite n'abo bantu basizwe amavuta, ariko na moderator is not necessary, ko sinangombwa, it's not even biri no muri ntuze yuko Imana nijya kuvugana natwe ica muri moderator. Ko kantu rero wumva utekereza mu mutima wawe uze ko bidushaninga. So Imana ibahe umugisha, nagahisemo gusa. Tumaze iminsi twiga ku bijyanye n'ibihe by'imibabaro ikabije byavuzwe n'umwami Yesu muri Zaburi, muri Matayo ibice 24 ku murongo wa 21, ndetse n'imirongo ibanza aho yavuze nyine ibimenyetso bijyanye no kuza kwe, avuga n'ibizabibanziriza n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. So dutangira none aha ngaha, nagira ngo duhite duhera aho ngaho, twizemo ibintu byinshi, twasomyemo ibintu byinshi n'ibyanditswe byera bitandukanye, n'uburyo tugerageza kubyumva cyangwa se kubisobanukirwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ariko turanabyiga kugira ngo bidufashe twe kujya mu gihe cy'ubuyobe kabije cyane. Turabizi ko nyine turi muri icyo gihe, kandi iyo ibintu bidasobanutse cyangwa se bitavuzweho, mu by'ukuri abantu batangira nyine kwishakira ibisubizo byabo. Mwarabyumvishe ko mu minsi ya nyuma hazaza abahanuzi benshi b'ibinyoma n'abiyitirira Kristo kugira ngo bayobye benshi, kuko ibibazo n'ibyago bizaba biriho icyo gihe bizajya rwose biba bituma yuko umuntu yibaza ati ko se Imana irabivugaho iki. Njyewe korona igitangira, let me share you with my experience. Nahuye n'umuntu w'umuturanyi arambwira ati ko business zacu zafunze, ati mwebwe musenga, ati Imana irimo iravuga iki kuri iki cyorezo? Ndabwiza kuri rwose I was challenged. Ndamubwiye nti rwose muhumure, Imana irabizi kandi Imana iri kumwe natwe. Ariko ikintu Imana irimo ivuga kuri corona nabuze icyari cyo mu by'ukuri, nabuze icyari cyo. Yaza kuba atari umuntu mukuru, ari nk'umuntu nisanzuye nari kumubwira ngo genda usome Bibiliya, ibyo Imana yashatse kutubwira byose yarabyandikishije, ariko sinatishobora gutinyuka kumwisanzuraho gutyo. Rero abantu benshi nyine mu bihe biri challenging bashaka ibisubizo kandi biri shortcut kugira ngo bamenye. Niyo mpamvu mu minsi ya nyuma nyine benshi bazayibwa n'abahanuzi n'ibindi. So Imana ibahe umugisha. Mwarakoze rero, dukomereze kuri iki gihe cy'imibabaro ikabije. Tubona yuko kizakurikiraho icyo bita church age, ndetse igihe cy'itorero bimaze kuzamurwa, ndetse bikaba no gusohoza isezerano ry'Imana yagiranye na Isiraheli, ndetse n'ibyo Imana yabwiye Danieli mu bice 9:27, ndetse n'ibyo yari yamubwiye mu bice 2 ndetse no mu bice 7 hose bijyanye n'uko hazazaho nyine of course hazabaho igihe cy'imibabaro, ariko kandi hazabaho n'igihe cy'Abisiraheli kongera kugarukira Uwiteka no kubaka urusengero rwa Yerusalemu. Ndumva rero twabonye yuko ibibazo bizaza ku isi kandi bitandukanye n'ibyabanjije,
kuko bizaba ari imibabaro bavuze ngo itarigeze kubaho kuva isi yabaho, ndetse ngo nta n'ubwo izongera kubaho. Kandi batubwira ko iyo mibabaro yose izaba ije ari process y'Imana yo guhora inzigo ku batizera n'abapagani. Icyo gihe cyo guhora inzigo rero ngo no kugaragaza umujinya w'Imana, bene data murabibona, twarabivuze mu gitabo cy'ibyahishuwe, uko impanda zivuzwa, ibintu bigenda bibaho, inzabya z'umujinya w'Imana, urwabya rumwe n'ibigenda bisohora ku isi buri gihe, kuzageza no ku guhishurwa kwa Antikristo, ndetse no gutanga ikimenyetso kwe. Reka rero tujye mu byahishuwe, cyangwa reka duhere muri Matayo ibice 24, ni cyanditswe twavuze ariko tugica hejuru. 21 turahera ku murongo wa 3 kugira ngo twumve the whole story neza rwose. Turasoma. Yes, Grace ndabona yasabye ijambo, ariko ntabwo dushobora kumwumva kubera ko ntabwo yashyizeho microphone. Ushobora gukora join with audio. Ndatekereza ko nawe atatwumva, gusa arimo arabona ko ari kuri platform, so bamusaba ko akanda join with audio. So niba hari umuntu ufite Bibiliya, dusomere Matayo ibice 24. Matayo 24, ntiturambirwe, nta hantu tujya, tutanasoza tuzakomeza ejo. Matayo 24, duhere ku murongo wa mbere, tugiye gusoma imirongo 30 kugeza kuri 31. Twumve ibyo Yesu yavuze bizabanziriza kuza kwe, ni ukuvuga mbere yuko aza kwima ingoma nk'umwami, atari kwa kundi yaje nk'umuntu uciye bugufi. Yego. Matayo 24, titre iravuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwe baramusanga, bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, ntimurebe ibi byose? Ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwe baza aho bari biherereye, baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari? Ni ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza bita izina ryanjye bati, ni jye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Sinzi niba ngiye utakumva njyenyine cyangwa abandi bakumva. Bazambanirana bangane n'abahanuzi. Ntabwo munyumva? Okay, turakumva. Ushobora kuba ari njye wenda internet agenda gahoro. Yego, komeza. Ubu nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica. Muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubutumwa bwiza bw'umwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, sinzi niba abandi bufite na parenthèse yanditse ngo ubisoma byitondere, ngende gusoma muri telefone.
yego niko handitse, wabisoma nabyo handitseho, kandi muri Bibiliya yera byanditse n'inyuguti nkuru ngo ubisoma byitondere. yego Yego. entre parenthèse handitsemo ubisoma abyitondere. Mm. Icyo gihe abazaba bari i Yudaya bazahungira ku misozi, Bazahungire ku misozi. n'uzaba ari hejuru y'inzu ye ntazamanuka ngo atware ku bintu byo mu nzu ye, n'uzaba ari mu mirima ye ntazasubira imuhira ngo azane umwenda we. Abazaba batwite n'abonsa muri iyi minsi bazabona ishyano. Namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato, kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyo minsi iyaba itagabanijwemo ntihajyaga kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi izagabanywaho. Icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza, kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba. Nuko nibababwira bati dore ari mu butayu, ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi, ntimuzabyemere. Kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, umwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzaba umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'Umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose mu isi bwo azaboroga abonye Umwana w'umuntu aje mu bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Uko bizamera ubwo Yesu azagaruka. Okay. Murebere Rekera aho ngaho. So Yesu avuzemo inkuru ndende, avugamo n'ibintu byinshi bimwe ntabwo ari bishyashya kuri twebwe, cyagiye bibaho kuva kera binisubiramo mu bihe bitandukanye. Ibindi ni bishyashya bitarigera bibaho na rimwe, dutegereje kuzumva. Hari ibyo yavuze avuga ngo ibyo Daniel yavuze ngo tubyitondere, niba mwibuka neza, aho yavuze ngo ubisoma byitondere. Yesu yakoze reference kuri Daniel mu bice 15, ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniel gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Niyo ni abomination. Ibi nabyo in history, mu mateka byagiye bibaho mu bihe bitandukanye, ibishushanyo, kubera yuko imyuka antikristo nyine yatangiye gukora, nabyo twarabiciyemo. Hari abaroma binjiraga muri Isiraheli, bavugamo yuko umwami w'abaroma agiye muri Isiraheli, ngira ngo bazari muri 215. Ayo mateka bakunda kuyabona mu gitabo cy'Abamakabe, ntabwo tubigira muri Bibiliya yera, just history, ntabwo tubifata nk'ibintu biri canonical, ariko for the purpose of history dushobora kubisoma tukabimenya ko bagiye mu rusengero i Yerusalemu, bagafata ingurube ngo bakazitambira ku gicaniro cyo mu rusengero rw'ahera. Mu by'ukuri that is an abomination, kandi abantu batatekerezaga ko nyine ibyo Daniel yavuze bisohoye. Ariko nyuma y'iyo myaka 215 Yesu agarutse arongera bivuga yuko ibyo bintu biri in the future bizaba. Tugeze nanone twabonye ko mu mwaka wa 70 urusengero rw'Isiraheli rwarasenyutse nyine nkuko Yesu yabivuze hano muri Matayo 24, ko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi, ndetse kugeza uyu munsi hubatse umusigiti. Ariko ibyo nabyo navuga ko ari nk'igishushanyo, kubera yuko kugeza uyu munsi icyo tubona nuko nkuko twabisomye, Abisiraheli bafite isezerano ko Siyoni nyine hazongera kuvugirizwa impundu, ndetse n'urusengero ruzongera rukubakwa, ndetse n'Abisiraheli bazakizwa bari barinangiye as a nation.
ndetse bigasa naho bigaragaza ko abanyamahanga noneho nabo bazinangira ukurikije uko Pawulo yabyanditse mu Baroma ibice 11. So ubona rero ko urusengero rwongera kubakwa, tubona yuko mu byo twasomye uwo muntu uzaza, niba mwibuka mu byo twasomye ejo, uwo mu prince uzaza, uwo mwami uzaza uzagirana isezerano na Isiraheli, hanyuma byagiramo hagati akaza kuryica, ubona ko azishyira hejuru y'ikintu cyose cyitwa Imana kandi akigira Imana kugira ngo nyine abantu bamusenge. Uwo muntu rero ntabwo turamubona, ari nawe Antikristo. Niba mwibuka neza twasomye Pawulo yandikiye Abatesaloniki ababwira yuko kuza kwa kabiri k'umwami Yesu kutazaba umunyabugome atarahishurwa, ari we Antikristo n'urwanya ikintu cyose cyishyiriye hejuru kwiyita Imana. Uwo rero nkazahishurwa n'ubwo imyuka ye yatangiye gukora uhereye kera. So mu byo yavuze hari byinshi byagiye bisohora mu gihe cyashize bisa n'ibizaba mu gihe cy'imperuka, ariko iby'inyenyeri kwikubita hasi n'ukwezi kwijima n'ibindi tubibona mu byo Yohana yeretswe amubwira ngo ngiye kwereka ibizaba mu minsi ya nyuma. No tugenda tubibona uko Imana igenda isohora umujinya wayo, wenda turaza kugeraho tubisome. So sinzi rero niba wasoma ibyahishuwe ibice 13, ubwo nagarutse ahangaha kuri materials zacu. Icyo bibazo twabajije ngo ni ibiki bigomba kubanziriza ukuza kwa kabiri k'umwami Yesu Kristo, twarabisomye, twabonye ko ari uguhishurwa nyine k'uwo munyabugome ari nawe mwana wo kurimbuka. Ibyo ngibyo twarabibonye, kandi ko atazahishurwa umubuza gukora openly and freely atarakurwaho. Ibyo twarabibonye. So twasoma rero mu byahishurwa, twinjiye muri icyo gihe cy'imibabaro, ibintu bizagenda bibamo hagati. Ibyahishuwe ibice 13 ku murongo wa mbere. Ibyahishuwe ibice 13 Gere ku murongo wa mbere geze ku murongo wa 13. Haduka inyamaswa ivuye mu nyanja. Ku murongo wa mbere haravuga ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'aya aruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira, baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa, kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana. Ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujyana abandi aho iminyago, nawe ubwe azajyanwa ku minyago. Kandi uwicisha abandi inkota, nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, yo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Tegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo. Ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Yobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa. Ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe
n'inkota ikabaho. Ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Nkomeze? Yego, komeza. Kugira ngo hatagira umuntu wemerwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Urakoze cyane. Rero umubare tuwugezeho ariko murabona yuko bizaduka nyine during the great persecution. Ubwo duhereye hano rero kugira ngo duse n'abagerageza kumva, mbere na mbere hari umuntu wari wabajije, banza ari wowe, sinzi umuntu wabajije ngo mbese iyo nyamaswa n'umuntu ni ikintu kizaza ni ibiki. Mwumvishije deja ko hari n'abavuga ko kubera ko corona ifite inyuguti 6 ngo ubwo ariyo 666 ngo bandi bati bavuga ibintu byinshi, bazanakomeza no kuvuga n'ibindi byinshi. Ejo nihaduka n'ikindi kintu nacyo bazakivuga. Baravuga ko ari interineti, baravuga ko ari ibiki n'ibiki, ariko kaduhere mu kugerageza kumva icyo iyo nyamaswa ari cyo, wenda tubihuze n'ibyo n'abahanga bagerageza kuvuga. Umurongo wa 18 watubwiye ngo umubare w'iyo nyamaswa ni umuntu, umubare w'umuntu ni umubare w'umuntu, it's a number of a man. Dukwiriye kwibwira yuko atari ikindi kintu kidasanzwe, kitari umuntu uzaza ufite izo powers. Urabona ko iyi nyamaswa mbere na mbere, ngo tugiye kugenda gahoro gahoro, iyi nyamaswa ntabwo yihaye imbaraga zayo. Mu nyamaswa urayibona irasa n'inyamaswa n'ubundi Danieli yeretswe, yabonye ngira ngo mu bice 7, isa n'ingwe n'ibiki. Noneho ku murongo wa 2 muhajye murebe, haranditse ngo cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Ejo twe twavuze ko dusoma guhera ku bice 6 kugeza ku bice 17. Niba mwasomye mu bice 12 murabona ko iki kiyoka bakise ngo ni ya nzoka ya kera ariyo Satani. So iyi nyamaswa izahabwa imbaraga na Satani kugira ngo ishyire mu bikorwa iyi system yayo. Impamvu rero tuvuga cyangwa se n'abasobanuzi babiri bavuga ko ari umuntu, nuko dusubiye muri Danieli, Adeline ahadusomera ibice 7. Danieli ibice numva ari 7, kuko turakora Bible consistency y'ibyo nyine Bibiliya, uko marayika kubw'amahirwe marayika amaze kumwereka iby'inyamaswa yamusobanuriye nyine ngo inyamaswa ni iki. Ku bice hera ku murongo wa 16 n'uwa 17, ibice 7 Danieli, umurongo wa 16 n'uwa 17. Ntabwo ndajya muri ntuze inyamaswa yazeretswe zitandukanye, zimwe zagaragazaga ubwami bwari buriho, haje indi nyamaswa irabuconshomera, aramubwira ati n'ubundi bwami buzaza. Ubwo twavuye ku baperese kuri Babylone ejo, tujya ku Bamedi n'abaperesi, tujya ku Bagiriki, tugera ku Baroma, sasa noneho n'iyanyuma ariyo karundura izaza nyine ifite imbaraga kurusha ubundi bwami bwose bwabaye. Komeza 16 na 17 Danieli. Haravuga ngo nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho mubaza amashira kinyoma y'ibyo byose, arabimbwira ansobanura impamvu zabyo. Ati zo nyamaswa nini uko ari enye nibo bami 4 bazaduka mu isi. Rekera aho ngaho. Danieli nawe yeretswe inyamaswa zimeze nk'uko nguko. So ajya kubaza marayika ati ziriya nyamaswa, kuko nyine mwiyerekwa ryabonaga nyine nk'inyamaswa nk'uko bivuga ngo mbona inyamaswa, ubwo ni inyamaswa yabonaga.
ntabwo dukwiye gutekereza ko hari ikindi kintu. Ubwo yabonaga w'inyamaswa, ariko asaba interpretation, ariko aramubwira ati ziriya nyamaswa wabonye ni abami bane, so ni abantu, ni ibiremwa muntu. So rero niyo mpamvu na hariya mu bice 13:18 he repeats, aravuga ngo umubare w'inyamaswa ni umubare w'umuntu, ikidahinduka ni umubare, ariko umuntu wenyine ni umuntu. So niyo mpamvu rero bigaragara ko nta kindi kintu twize tubona ku isi kibaho gifite imbaraga zo gutegeka abantu, I mean in terms of leadership and ruling, nubwo inspiration of course bari y'umwuka nkuko twabonye ko azahabwa imbaraga na Satani. Niyo mpamvu bavuga yuko iyi nyamaswa ariyo antikristo, bamwise inyamaswa, ahandi bamwise ngo ni umunyabugome, ahandi ngo ni umwana wo kurimbuka and so forth. Azahabwa imbaraga zitangaje, hanyuma nyine akayobya abantu bari mu isi muri icyo gihe. So rero ngewe nkurikije uko mbibona, nkurikije n'ibi bice 7 ni mugira umwanya muze kubisoma byose muri Daniyeli, nuko nyine aho bise inyamaswa ni umuntu, aho bise Satani bamwise inzoka ya kera. Actually chapter 12 ho iravuga ngo ni inzoka ya kera ariyo Satani, bakabikarifyinga. So babona rero ko haditse inyamaswa, none hiyo nyamaswa igahabwa imbaraga na cya kiyoka. So nuko hazaza umuntu w'umutegetsi, of course ufite kingdom ikomeye. Hari ababyenterpreta bakavuga yuko azaba ari federation izategekwa isi, ikategeka system y'isi, azaba ari umuyobozi w'umunyapolitiki ukomeye cyane, uzaba ufite ubutware na alliance z'abandi bami bo mu isi, hanyuma agahabwa nyine izo mbaraga na Satani nkuko nguko babisobanura. Ndimo ndagerageza gusa n'usobanura ibyo byo mu byahishuye ibice 13. Mbere yuko Theo wenda avuga, ndabona ashizeho mikoro, nuko nyuma yuko antikristo aje icyo gice cya 3, bavuze ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu amahembe abiri, hari umwana w'intama nk'ikiyoka and so forth. Murabona ko iyo nyamaswa yaje ari ikora ibitangaza. Mu by'ukuri it's in the spirit y'ibitangaza, ngo ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro ruva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. So arimo arakora ibitangaza bikomeye. Nidukomeza turaza kubona bamwita ngo ni umuhanuzi w'ibinyoma, the false prophet. Ntabwo twavuga ko ari umuntu mu bumuntu bwe, ahubwo nyine ni uwo mwuka w'ubuhanuzi w'ibinyoma bwa Satani uzaba materialized muri uwo muntu, ari nawe uzatuma antikristo abo mu isi bose bamwemera. Kubera ko uwo muhanuzi namara kuza, uwo muhanuzi w'ibinyoma azakora ibi bitangaza, abantu bose batangare, ababwire ngo ababwire kurema igishushanyo cya wa munyapolitiki. Dufate ko sinavuga ngo kanaka runaka, abantu byabo bitandukanye, nk'ubu ngubu ugafata igishushanyo cyanjye turatsinze, ukagishyira mu mujyi, noneho ukabategeka kujya baramya igishushanyo cyanjye. Ibyo na Nebukadinezari yarabikoze, murabizi, na bamwe mu bandi bamukurikiye. So noneho ngo wa muhanuzi w'ibinyoma ahereza igishushanyo cya antikristo, ikibumbano cye, kuvuga ngo ihabwa guha igishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Itera bose aboroheje n'abakomeye b'umudendezo gushyirwaho ikimenyetso cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura gutunda cyeza afite ikimenyetso. Urumva uwo muhanuzi ukomeye w'ibinyoma uzaza azakora ibitangaza ku rwego rwo kugira ngo amanure n'umuriro uvuye mu ijuru umanuka ugwe hasi, abantu bose babireba. So azakora n'ibindi bitangaza byinshi, niba wasomye izo chapitre zose kugeza ku bice 17. So nuko nguko mbona abo bazaduka muri ibyo bice 13. Sinzi niba Theo hari ikintu ashaka kuvuga, yarashyizeho microphone. Theo washaka kuvuga cyangwa nuko warushizeho microphone? Ikindi tubona yuko ibyo byose biba mu byahishuwe, biba ari uko after something has happened in heaven, either mu ijuru marayika baramubwiye ngo sukundi umujinya, cyangwa se vuza impanda, cyangwa se gira gutya, then ibyo tubona ku isi bikagenda bibaho. Mu by'ukuri ibyo ngibyo byo ntabwo turabibona bihaba.
n'icyo kimenyetso n'icyo kibumbano kivuga gihumeka kibasha no kumenya n'abatakiramya kigashaka kubicisha, we have not seen that kuva isi yabaho. Ariko birategerejwe kuko ibyo byose bitegekewe kuzaba mbere y'uko Yesu Kristo agaruka. So hano rero iki kibazo twari tugezeho cyabazaga ngo ninde uzahishurwa mu byahishuwe, ninde tubona uhishurwa mu byahishuwe, ibice 13 umurongo wa mbere kugeza kwa 13. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo ninde muyobozi w'amadini uzigaragaza ushishikariza abantu gusenga inyamaswa, nabyo twabisomeye hamwe byose kugira ngo tutaza kubisubiraho. So ndatekereza rero ko noneho dushobora kubisubiza. Niba hari umuntu ufite icyo avuga kuri iki ngiki cyangwa ikindi gitekerezo, please you can go ahead. So nuko tubibona, twabona yuko tuhasubiza yuko of course muri Revelation chapter 30 tubona nyine ko Antikristo yihishura, abibona mu ishusho y'inyamaswa nyine ifite n'ubwo butware n'izo mbaraga n'ibyo byose bagiye bavuga, ariko hawe n'imbaraga na Satani, ahubwo n'imbaraga n'ikiyoka, ntabwo ari Satani uzaza ngo ahagarare ku isi. Tubona n'umuhanuzi w'ibinyoma uzaduka, abantu bavuga ibintu bitandukanye bakamwitirira amadini atandukanye. If we go that far tukaba tugiye kuvuga ibindi bitari Bibiliya, ariko dushatse kuguma aho ngaho twakwigumira aho ngaho gusa tukamenya yuko azaba ari umuntu ukomeye. Ejo narimo nsoma akantu ariko nakoreka nkihorere kubera ko tutaza kuduma tugira izindi debates wenda zindi cyangwa akaba bigaragara ko ari umuntu nabangamiye. So twajya ku kindi kibazo niba nta kibazo gihari cyangwa igitekerezo. Okay, asa naho nta kindi kibazo gihari. Iby'igihe kizamara twarabibonye. Iki cyumweru kizagabanywamo kabiri, twarabibonye nabyo. Wenda dushobora kongera gusoma Daniel ibice 9:27 gusa uwo murongo kugira ngo tubone uko uyu mwami uzaza nyine azabanza kubera kwigaragaza nk'umuntu mwiza ku Bisiraheli, agira n'isezerano nabo, bubaka urusengero. Mu by'ukuri abasobanuzi benshi bamwe mubona nasomye muri study bibles bavuga ko azazana amahoro muri Middle East. Murabizi ko intambara yaho ihora ari iteka ryose ihari. So ni uzabasha kugerageza kumvikanisha Israel na Palestina. Hari ikibazo cy'amahoro muri Israel, amasezerano ahora ategurwa ntashyirwe mu bikorwa. So azaboneka nk'igisubizo nyine kizagerageza gukemura kiriya kibazo, then azana amahoro ku isi. Niba wageze muri Daniel 29:27 wahadusomera. Haranditse ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Mu by'ukuri urabona ko mwibuke ejo dusoma twabonye ko ibintu Daniel yabwiwe bijyanye na Israel particularly, yarabwiye ngo ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwawe, ngo nje kukubwira ibizaba ku bwoko bwawe no ku mujyi wa your people and your city, mentioning nyine Israel. Nubwo yageze ku cyumweru cya 69 nyine agahita ashyiraho icyumweru cya 70 agasa n'ahashyizemo parenthesis, ariko twaje kubona ko iyo parenthesis irimo mu by'ukuri n'itorero nyine, kubera ko ibijyanye n'ihishurwa ry'itorero there was no clear revelation, kuko it is not about Israel, it is about everybody, yaba umuyuda yaba umugiriki, twese uko twabatirijwe muri Kristo Yesu nyine twahawe kwambika Kristo. Ntabwo ari Judaism ikomeje ni itorero, ariko naryo rizagira igihe nyine cyo kuzamurwa rikava mu isi, ariko Abisiraheli bafite isezerano. Nanivuze rero yuko muri uwo murongo wa 24 murabona ko azagirana amasezerano n'Abisiraheli, azumvikana nabo mu yandi magambo, kandi bazumvikana bwo he will be the peace guy. Nimubona mu byahishuwe tubona ifarashi y'umweru igenda, uyicayeho nta ntwara afite. Aho tubona ko rero
it's a peace, ariko mu by'ukuri ni amahoro yubakiye nyine ku buryarya bwa Satani, ntabwo ari amahoro asesuye. Nibigeramo hagati, ubwo ni ukuvuga twabonye ko iki gihe cy'imibabaro ikomeye, iyo turebye uburyo ibyumweru 69 byasohoje ari imyaka 7, tubona yuko nyine half of it ni imyaka 3 n'igice, half of it ni imyaka 3 n'igice. Nibyo twongera kubona rero mu byahishuwe ko nyine muri icyo gihe cy'ibyago by'imperuka bya nyuma ngo bizaza ari umujinya w'Imana ubasutsweho ngo kugeza ku munsi w'imperuka, nuhereye icyo gihe nyine amaze kwica isezerano yari afitanye n'Abisiraheli nyuma y'imyaka 3 n'igice. Tubona mu byahishuwe ibice 11 umurongo wa 2 kugeza kwa 3, sinzi na mwatwahasoma naho Revelation 11:2 and 3, ibice 11 umurongo wa 2 no wa 3, ibintu by'imyaka 3 n'igice birongera bikagarukamo. Twabonye iby'abahamya babiri bazagaruka mu minsi y'imperuka. Twavuze ko ashobora kuba ari Mose na Eliya cyangwa se Eliya na Enoki, nko abantu babivuga bitandukanye. We have no clue, usibye guspeculatinga, ntabwo biriya bavuze abaribo. Yes, bahadusomera 2 na 3. Byahishuwe 11 2 na 3. Ariko urugo rw'urusengero rureke nturugere kuko reka nsubiremo. Ariko umurongo wa mbere wenda nta kibazo kugira ngo twumve context. Umurongo wa mbere, iby'abahamya babiri bampa urubingo rusa n'inkoni bati, haguruka ugere urusengero rw'Imana n'igicaniro n'abasengeramo. Ariko urugo rw'urusengero urureke nturugere kuko rwahawe abanyamahanga, kandi umudugudu wera bazamara amezi 42 bawukandagira. Abahamya banjye babiri nzabaha guhanura, bahanura iminsi 1260 bambaye ibigunira. Ameze yes, rekera aho ngaho. Amezi 42 nimuyateranya nimuyabara murasanga ari imyaka 3 n'igice. Bazamara abasiri banga Isiraheli. Abahamya banjye babiri nzabaha guhanura, bahanura iminsi 1260. Ntekereza yuko nabyo umuntu abiteranyije ashobora gusanga ari this half of the period. Nabyo ubiteranyije ushobora gusanga imyaka 1260 nayo ari imyaka 3 n'igice, ari byo biza bikaduha cya gice half Antikristo azica isezerano n'Abisiraheli, hanyuma nyine agatangira kubatoteza. Muri icyo gihe tubona ko n'abahanuzi nabo bazicwa, hanyuma byageramo hagati bamara guhanura no gukora akazi kabo bakazuka. Mu by'ukuri muri iyi Great Tribulation period tubonamo abantu benshi bazavuga ubutumwa. Hari abahamya babiri bazaza bakavuga ubutumwa, nabo bagakora ibitangaza, nyuma bakaza kubica of course, ariko nyuma Imana ikaza kubazura. Hanyuma tubonamo nanone n'ubutumwa bwa marayika. Niyo mwasomye biriya bice byose, marayika uzagenda avuza impanda avuga ubutumwa bwiza mu isi. Tubonamo n'abakijwe mu Bisiraheli bagera ku 144 muri icyo gihe, 12 muri buri bwoko. Abo bose bazagenda bavuga inkuru nziza muri icyo gihe cy'imibabaro ikomeye cyane. So njyewe rero icyo gihe cy'imibabaro twabonye ko kingana n'imyaka 7 izagabanywamo ibice bibiri. Igice cya mbere gisa naho kiri peaceful ugereranyije, noneho igice cya kabiri kikaza kubamo imibabaro ikomeye itabasha kwihanganirwa. Ari nabwo tubona noneho Antikristo mu by'ukuri azaba noneho ari ku mugaragaro kandi ahatira abantu yuko bamuramya, bagafata n'ikimenyetso cye. Ndetse tubona ko n'Imana niba mwabisomye mu byahishuwe ko niba ari urwabya rwa kangahe marayika amena, hanyuma abantu bose bo mu isi ngo bafite ikimenyetso cy'inyamaswa bagatezwa ibisebe n'ibindi. So umunsi wo guhora inzigo w'Imana, it's a day but it's not one day. Ntabwo ari umunsi wa Gregorian calendar, ntabwo ari umunsi w'amasaha 28, ahubwo ni igihe kirekire cyane. Kimwe yuko n'umwaka w'ubuntu n'imbabazi z'Imana, murabona ko hashize imyaka 2000, ariko igihe Yesaya yabivugaga 61 wagira ngo ni umwaka umwe gusa Imana izagiriramo imbabazi no kubohora ingoyi n'ibindi byose bitandukanye.
it's a long period of time. N'igihe rero cyo guhora inzigo nabyo kizaba igihe kirekire. N'izo ntambara mwazumvishije n'ibindi byose byaga Imana izagiteza abantu bazaba bari mu isi muri icyo gihe, bakagira imibabaro ikomeye cyane, ariko Isiraheli ikagira isezerano yuko izarokorwa muri ibyo bihe nyine. Hanyuma tuza no kubona yuko nyuma y'icyo gihe nanone hazabaho noneho n'umunsi w'imperuka, ariko ntabwo turawugeraho, uzaba nyuma y'ikindi gihe kirenga imyaka 1000. Umunsi w'imperuka twabonye ko nawe uzaba nyuma y'ikindi gihe, nyuma y'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Tuzabibona wenda ntiturabigeraho ibyo ngibyo. So niba nta kibazo cyangwa ikindi gitekerezo? Ikibazo tumvise ko Abisiraheli nabo bazakizwa, none se iyo mibabaro ikomeye bizabageraho? Sorry, subiramo, ntabwo numvishije. Ndabaje nti numvise tumaze kumva ko Abisiraheli bazakizwa n'umubare wabo, ese icyo gihe cy'iyo mibabaro ikomeye nabo izabageraho? Yes, biragaragara ko bazabageraho, kuko bazaba bari muri icyo gihe, izabageraho, ariko ntabwo bazicwa bose, kuko hari abazakizwa, hari n'abazasigara kugeza ku mwami Yesu aje kwima ingoma ye. Ndumva rero biri kirere ko muri iyo minsi ya nyuma nyine, nyuma ya church age, aribwo Isiraheli nyine nayo izamenya yuko bagomba kwizera umwami Yesu, bamwanze. Of course there is a judgment on them, hari judgment izabaho kubera yuko banze umwami Yesu, ari iyo mibabaro yose bazagomba gucamo, ariko tubona yuko nubwo bazayicamo bazakizwa kandi bazongera gukorera Imana. Isiyoni n'urusengero ruzongera kubakwa, ngo Isiyoni hazavugirizwa impundu. Ibyo ngibyo ni na Pawulo wabivuze mu Baroma ibice 11. Sinzi niba wasoma kugira ngo wenda icyo kibazo cyawe. Daniel ibice 12 umurongo wa mbere, ko nawe avugaho ibi bya Great Tribulation, akavugamo nyine n'Abisiraheli nuko bizagenda. Daniel yerekwa iby'iminsi y'imperuka. Maze icyo gihe Mikayeli, wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe, azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Kandi benshi ushatse warekera aho ngaho, kuko nyine sinzi niba hasubiza ikibazo cyawe warambajije. Hazaba ari muri icyo gihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereye ukageza icyo gihe, nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Abisiraheli bazakizwa, icyo gihe nyine bazarokorwa. Bazarokorwa n'iki? Bafite iryo sezerano bazarokorwa n'Imana. I don't know icyo ushaka kuvuga, ariko nyine nuko bafite isezerano ko bazakizwa muri icyo gihe, kuko nk'uko twabisomye mu bice 13 babonye ko iriya nyamaswa yahawe ububasha ko umuntu wese utazasenga kiriya gishushanyo nyine cyayo uzaba bubatse gifite ububasha bwo kuvuga, ndetse n'uriya munyedini ukomeye ukora ibitangaza azaba arimo arashishikariza abantu bose bo mu isi kukiramya. Bishoboka ko nacyo gishobora kuba kizaba cyiyita ko ari we Kristo cyangwa ari iki, we don't know uko Antikristo azaza yiyita. Ashobora kuzaba yiyita ko ari we mukiza w'isi, cyane ko nyine kwaduka kwe kuzazana n'amahoro ndetse n'ibibazo byo muri Middle East nk'uko bivuga bizakemuka. Hanyuma rero abantu benshi bazapfa. Niba wasomye ibyahishuwe biriya bice byose, hari aho tugera tubona ngo 1/3 cy'abatuye isi bose barapfa. You see? Ngo amazi yo mu nyanja yose, hari umujinya w'Imana, ngo urwabya rw'umujinya rwa kabiri bararumena, amazi yo mu isi yose ahinduka amaraso, abantu bose bayanyweyeho barapfa. Ngira ngo banza ari ibice 14 bagenda babivugamo. Ariko Abisiraheli bazizera, ntago ari bose, bumvishije ko ari abanditswe mu gitabo, bazaba banditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Imana izabakiza muri ibyo bihe, izabarinda. Hari details nyinshi, hari abavuga kiriya gice bya 12 cyuko nyine ari Abisiraheli bazakizwamo, ukuntu ngo tubona uriya mugore ngo ahungishwa ngo akajyana ahantu yateguriwe kurindirwa agaburirwayo. So hari many interpretations kuri ibyo, wenda ibyo ntitwabijyamo kuko dushobora kwisanga turimo turavuga ibintu bitari exact, tudashobora gusobanura kurushaho kubera ko ari details nyinshi. Ariko icyo tubonye hano kiri clair mu Bibiliya tubwira ni uko muri icyo gihe cy'imibabaro abantu ba Danieli bazakizwa bakarokorwa muri icyo gihe. Kandi turabizi ko no mu bwami bwa Kristo of course Abisirayeli bazaba nabo bizeye nabo bazaba bahari. ndasobanukiwe. Murakoze cyane. Sinzi niba hari undi muntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo. Niba nawe turi bukomeze. Nifuza ko rwose aka gapati tukarangiza uyu munsi, kandi tukarangiza dusobanukiwe yuko iki gihe ari igihe cy'umujinya w'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana irimo iravenjinga, irihorera. Imana irimo irihorera. Ubundi ibyago byinshi duhura nabyo hano ku isi ntabwo Imana iba yihorera, ahubwo haba ari nyine ibintu Imana yatugeneye kugira ngo tubinyuremo, ariko atari uguhora icyaha. Ben, ushaka kuvuga cyangwa nabo bahungu bashaka kuvuga? Okay. So, it was by accident, sorry. It's all right. Dukomeje dusome Yesaya 24 umurongo wa mbere. Tuze kwa 13 tuvuga ngo imibabaro yo muri iki gihe izaba imeze ite. Turimo turiga nyine how the likeness of these events zizabaho muri iyi minsi ya nyuma. Matayo ntabwo twongera kwasoma, Yeremiya turahasoma, byahishuriwe byose ntabwo turi bubisome, ibice bitandatu twarabisomye bushize. So twasoma Yesaya 24 umurongo wa mbere. Ibyago bizaza ku isi. Dore Uwiteka arahindura isi umwirare, arayiraza, arayubika, atatanya abaturage bayo. Komeza ugeze kuri no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kumwishyura. Isi izanyagwa ihinduke umwirare rwose, kuko Uwiteka ari we uvuze iryo jambo. Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge. Isi icitse intege ibaye umuhonge. Abanyacyubahiro b'isi bacitse intege. Kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe, bakica isezerano ridakuka. Nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayibamo bagatsindwa n'urubanza. Nicyo gitumye abaturage b'isi batwikwa hagasigara bake. Vino yihira irarira, uruzabibu rurarabye, ab'imitima iguwe neza bose barasuhuza umutima. Ibyishimo bitewe n'amashako birashize, urusaku rw'abanezerwa rurahoze, umunezero utewe n'inanga urashize. Ntibazanywa vino baririmba, ibisindishwa bizasharirira ababinywa. Umurwa uvurungana urasenyutse, amazu yose arakinze kugira ngo hatagira uwinjira. Bararirira mu miharuro kuko babuze vino, aho umunezero wari uri harazimye, ibyishimo byo mu gihugu birahebwe. Mu murwa hasigaye amatongo n'irembo riraridutse. Nuko abantu bo mu isi bazaba 13. Nuko abantu bo mu isi bazamera nk'umutini unyeganyezwa, cyangwa nk'uko bahumba inzabibu isarura rishize. Amen. So urubu ibintu rero ni Yesaya nyine yahanuraga ibi bihe by'umubabaro ukabije cyane Imana izasuka ku isi mu rwego rwo guhorera umujinya wo kutumvira, umujinya w'Imana. So hari umunsi w'imbabazi, umwaka w'imbabazi ariwo turimo, ariko umunsi nanone wo guhora inzigo
uzafata nyine ibihe binini uhereye mu gihe cy'uko itorero rimaze kuvanwa mu isi na nyuma y'uko antikristo amaze kwigaragaza. Imana izahora inzigo yayo, ndetse niba nta kintu bigutwaye, Matayo twahasomye 24, twasoma wenda Yeremiya nanone ni 20 gusa, ibice 30 umurongo wa 5 n'uwa 7, then tuze kureba glimpse y'uburyo ibyo bintu bizaba bisa, mbese ubyumvishije ku bantu bazaba bari mu isi muri icyo gihe. Yeremiya ibice 30 umurongo wa 5 kugeza kwa 7 gusa. Uku ni ko Uwiteka avuga ati: twumvise ijwi rizanywe n'umushyitsi n'ubwoba, si iry'amahoro. Komeza ugeze kuri 7. Nimubaze noneho murebe ko hari umugabo ugira ibise byo kubyara. None se niki gituma umugabo wose yifata mu mugongo nk'umugore uri ku nda, mu maso hose hagasuherwa? Uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ariko azakirokokamo. Urakoze cyane. Na hano naho haratwereka yuko nyine Abisiraheli of course bazaba bari mu isi kandi bazaca muri ibyo bihe, ariko ko Imana yabasezeranyije isezerano ko bazagikizwamo. Ariko Daniel washyiraho precision ko nyine abazarindwa muri ibyo bihe azaba ari abanditswe mu gitabo cy'ubugingo. So nuvuga ko abazakizwa nyine bakemera, bakihana, bakakira Kristo, bakizera, abo ngabo bazakizwa. Wenda nicyo twakongera ku cyo Yeremiya yavuze. Dusoza ku bijyanye n'ibi ngibi by'iki gihe cy'imibabaro, then tubitwarire rimwe nyine turimo turumva ngo mbese iyi gihe cy'imibabaro kizaba kimeze gute, kizaba gisa gute, tugerageje gushaka kucyiyumvisha. Hari detailed hari detailed event nyine uko zizagenda zikurikirana, twasomaho gakeya mu byahishuwe. Tugeze ku bice 16 tuzaba turimo turagana ku mpera y'ibyo bihe by'imibabaro ikomeye, kuko birangirana nyine no ku bice 19. So chapter 16 ubwo ni muri cya gihe noneho Imana ivuga iti jewe ngiye guhora inzigo. Mwibuka yuko twabonye mu byahishuwe ibice 6 abera bavuga ati Imana uzageza hehe guhora inzigo, uzageza he kwihanganira abantu bo mu isi n'abantu badutoteje, batwishe, baturenganyije, none barimo barakica abahanuzi bawe n'abantu bari bari mu ijuru, none urabihoreye. Imana yababwira ati please mube mwihanganyeho gatoya, mube muruhutseho gatoya, hari abandi bakicwa bakirenganywa bazira guhamya kwa Kristo. Ubwo umubare uzuzura nzahora inzigo yanjye. Twarabibonye muri Revelation chapter 6. So twasoma none ibice 16 rero ku murongo wa mbere, tugende twumva buri kimwe uko Imana isuka umujinya wayo the wrath, umujinya w'Imana, cyangwa se guhora inzigo kwayo, guhora nyine inzigo kwayo ku isi, nuko bizagenda bigendekera isi kuri buri detail. Ibyahishuwe ibice 16. Ibyahishuwe ibice 16. Ibyago by'imperuka bitera. Numva ijwi rirenga marayika 7 riti: nimugende musuke mu isi izo nzabyandwi z'umujinya w'Imana. Uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi, abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyabo, bafatwa n'ibise bikomeye bibi. Uwa kabiri asuka urwabya. Ushatse urukira aho ngaho gatoya, urumva mbere na mbere nimusuke izo nzabyandwi z'umujinya w'Imana. Hari inzabya nyine Yohana yerekwa yabonye mu ijuru, niko yabibonaga, yabonaga urwabya nyine rw'umujinya w'Imana. So marayika uko agenda asuka rumwe nyine, ubwo ni ibyago yothorizinga ko biza bigafata isi, kandi bimwe muri ibyo ngibyo biri selective, ntago bijya kuri buri muntu wese. Uraza kubona ko ni mu buryo bwa punishment, bw'igihano, kandi ntituragera ku munsi w'urubanza wo gucabwamo imanza. Abantu ntibarimo baratabwa mu nyanja yaka umuriro, ntibarimo no gupfa. Urabibona ko hari aho bizagera bakifuza n'urupfu, ariko bakarurugura. So wakomerezaho, tumaze kumva urwabya rwa mbere barusutse, ngo abantu bose bafite cya kimenyetso twabonye muri chapter ya kangahe ya 13. Murabona ko ni events ziri consecutive. Turabona ikintu mu bice 13 bakaza gukomeza bakirefaringaho up until ku bice 16. Ya nyamaswa iracyahari n'abafite cya kimenyetso cyayo, ngo n'abakiramya bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi. Kandi urwo just ni urwabya rwa mbere mu nzabya 7 z'umujinya w'Imana. So komeza noneho.
uwa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja ihinduka amaraso nk'ay'intumbi. Ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa. Ndatekereza ko scientist n'abakemist bazagerageza gushaka igisobanuro bavuga ukuntu byagenze, ariko abazaba bari mu isi bazaba bagifite uburyo bwo gusoma Bibiliya bakabisoma, bazayibona ko Imana ariyo yabivuze. Up until now ntiturabibona. So urabona ko urwabya rwa kabiri ibintu byose byo mu nyanja birapfuye, amafi yose, ubwo n'abakoraga business zishingiye ku burobyi n'ibihugu nyine bifite ubwo buryo bukomeye byose, turabona ko n'amato nayo arapfa. Komeza. Uwa gatatu asuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko, nabyo bihinduka amaraso. Inzuzi zose na za Nyabarongo ndatekereza ko zizaba zigihari nyine, zose na za Mediterane zose zihinduka amaraso. Urumva kaga isi zabona nk'uko Yeremiya yabivugaga na Yesaya, bose bavuga ngo mbega umunsi ukomeye, ngo bizaba ari ibyago, ngo ninde uzabasha kubyihanganira, ngo abagabo ngo bagira ibise, ngo mbona umugabo wese yifashe mu mugongo nk'umugore uri kubise. Ese ngo muko mubajije mwigeze mubona umugabo ugira ibise? It will not be easy. Numva marayika w'amazi avuga ati, wawera we, uriho kandi wahozeho kandi uzahoraho, uri umukiranutsi, kuko uku ari ko wabitegetse. Komeza. Bavushije amaraso y'abera n'ay'abahanuzi, nawe ubahaye amaraso ngo abe ariyo banywa. Nibyo bibakwiriye. Urumva abantu bari mu ijuru bo barishimye, they are happy about what is happening, kuko mu bice bitandatu bararekera iminwa ngo kubera icyo udahora inzigo, kubera icyo udahana. So ubwo ni urwabya rwa gatatu. Rwa kane, numva igicaniro kivuga kiti, ye mwami Imana ishobora byose. umurongo wa 8 so tugeze nibyo. Amateka yawe n'ay'ukuri no gukiranuka. Nuko marayika wa kane asuka urwabya rwe mu zuba, rihabwa kokesha abantu umuriro. Abantu botswa komeza n'icyokere cyinshi, batuka izina ry'Imana ishobora kubateza ibyo byago, ntibihana ngo bayihimbaze. Ndavuga ko wenda ndatekereza ko ushobora kuzava kwa climate change, kuko nkuko mubizi n'ubundi ozone kushe d'ozone n'uyu munsi ngo igenda irushaho kwangirika, ku buryo nyine bagerageza kugabanya ibyotsi n'ibindi bintu kugira ngo ubukana bw'izuba bugabanyuka. I don't know niba Imana iri muri process yo kuzageza kuri iyo level, we can't know, kubera ko nyine ibintu byose ubona ko Imana ibikora mu buryo buri well detailed, buri organized, bitandukanye n'abamagiciye. You never know, we don't know, nta nubwo twabivugaho, ariko nyine nuko tubona ko urwabya rw'umujinya w'Imana ariko ruzatuma nyine noneho izuba mbese rivanaho ibintu byose byatumaga ubushyuhe bugera ku isi bugabanyuka, noneho rimurike for the purpose yo guhana. Kuko mwibuka ko ku munsi w'amateka ijuru n'isi bizaba byavuyeho n'izuba ntirizaba rigihari, umwana w'intama w'Imana niwe uzaba umucyo mu isi cyangwa mu ijuru rishyashya. Izuba naryo nyine rifite igihe kiri temporary, ntabwo rizahoraho iteka ryose, ariko hano Imana yarikoresha mu kuzana umujinya w'Imana ngo abantu botejwe n'icyokere bumva ukuntu abantu bari wicked, aho kwihana ngo batuka Imana. Imana ubundi iyo niyo Imana nyabaki itinyuka guteza abantu ibyago bimeze nka gutya. So urumva uburyo imitima yabo inangiye, ntabwo ari abantu bafite uburyo bwo kwihana. Komeza. Marayika wa gatanu asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami ya ya nyamaswa. Ubwami bwayo bucura umwijima, kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo. Urumva urwabya rwa gatanu yarusutse ku bwami bwa ya nyamaswa, antikristo, sinzi azaba yarashyize ntuzi. Ubwami bwayo ubwo ni system yayo icura umwijima, ubwo ni system yayo n'imikorere yayo nibyo baragiye ishyiraho. Wenda I don't know ibyazaba yarubatse mu isi byubatse system ku buryo Imana n'ibyadukira ngo bizatuma abantu bahekenya indimi zabo. Guhekenya ururimi I think ko ari uburibwe bukomeye cyane buteye ubwoba. Kandi kuribwa kwabo n'ibisebe byabo bituma batuka Imana nyir'ijuru, ntibihane imirimo yabo. Imagine aho kwihana igihe cyose batendinga ku mwuka wa antikristo. The antichrist has taken over. So rero nyine ko n'itorero rizaba ritagihari, I don't know, of course bazaba bari mu isi badafite umwuka wera,
their reaction will always be negative. Bazaba ari ugutuka Imana, bazaba ari ukwishinja aho kugira ngo bace bugufi bihane. Nubwo nyine twagiye tubona ko hari abantu nyine bakeya Imana yatoranyije cyangwa se bazakizwa nyine kubw'icyo gihe, subject yo gutoranya sinshaka ko tuyijyaho. Dukomeze tujye kuwa gatandatu then dusoze n'uwa karindwi. nkomeze Yego gukomeza. marayika wa gatandatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe. Yego. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka, Yego. no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu nk'ibi isa n'ibikeri. Kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose, ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. So urumva rero towards the end akanwa ka Satani cya kiyoka nyine cyohereza abadayimoni, biratangaje kubona Imana yaranditse ikavuga ko abadayimoni bashobora gukora ibitangaza. How much should we be careful with these bitangaza? Ivuga ko niba azashobora kubikora mu minsi ya nyuma, bivuze ko n'uyu munsi ashobora kubikora, shaka ko n'ejo ashobora kuba yarabikoraga. Sinzi niba mwumva ukuntu Bibiliya yivugira ngo mu kanwa ka cya kiyoka, of course n'uwo mutegetsi yashyizemo n'uwo muhanuzi w'ibinyoma ariwe wa munyedini uzaba urimo ushishikariza abantu gusenga ibijyanye na worship, ko bavuga ngo izaba ari nyine idini rimwe, tegetsi bumwe n'ibindi wenda byinshi abantu bagenda bavuga bitandukanye, ariko byo babivuga bashaka kugaragaza yuko bizaba biri well organized. Hanyuma ngo n'abadayimoni, ngo ariyo myuka y'abadayimoni, hano yabyeretswe nk'ibikeri nk'ibisimba, ni imyuka nyine ni spirits ngo zisa n'ibikeri, ariko avuga ko nyine ari imyuka y'abadayimoni. Aduha interpretation kugira ngo tutazarwana no kwibaza ngo ese ibikeri bikora ibitangaza gute. Hasi yise avuga ngo ni imyuka y'abadayimoni ngo isanga abami bo mu isi ngo ibahururize. Sinzi mu cyongereza ukuntu bavuga ijambo guhururiza, kujya mu ntambara ikomeye yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. So turimo turagaragaza ku mpera, ariko tuzabibona nituhagera kuko niyo topic tuzakurikizaho ijyanye no kuza k'umwami Yesu. Murabona ko umwami Yesu naza azaza asanga antikristo nyine yarifatiye isi. Of course amaze imyaka 3 n'igice itamworoheye, n'isi yose iri mu bihano by'umujinya w'Imana, ariko still naza antikristo ntago azasizinga easily, hazabaho intambara. Hari aho twasomye batubwira ngo uwo Satani ngo uwo Yesu Kristo azicisha umwuka wo mu kanwa ke, ndumva tumubyibuka ko twabisomye. So hano rero batangiye noneho kubona ko ya myuka ikora ibitangaza itangiye kujya gushishikariza abami kuzaresistinga any other kingdom ishobora kuzaza, aribwo bwami bw'umwami Yesu Kristo bavuze ko buzaza nyuma y'iyi minsi ikomeye. So jya ku murongo wa 11 turebe marayika wa 7 dusoreza aho ngaho. 17. Sorry? Marayika wa 7. Komeza. Marayika wa 7 asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye. Habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, habaho n'igishyitsi cyinshi. Igishyitsi gikomeye gityo ntikigeze kubaho uhereye aho abantu babereye mu isi. Wa mudugudu ukomeye. Sinzi niba mubiri rating y'igishyitsi gikomeye n'ibyo Daniel yavuze, n'ibyo Yesu yavuze muri Matayo 24, ibyo kazabaho earthquake itarigeze kubaho na rimwe ku isi, kandi ngo nayo izongera kubaho. Hano mu bice 16 murumva biri so interconnected. Usoma ibintu muri Daniel chapter ibice 2, ibice 7, ibice 8, ibice 9, ibice 12, then ukaza kubisanga bimwe muri Matayo Yesu asanabikoraho reference, then tukongera kubibona no mu gitabo cy'ibyahishuwe, still noneho birimo biramaterializinga nkuko Yohana nyine yagiye abyereka. So komeza dusoza aho ngaho kuri 21, komeza dusoze tugeze kuri 21.
wa mudugudu ukomeye ugabanywamo gatatu, wa mudugudu ukomeye ugabanywamo gatatu. Imidugudu y'abanyamahanga yagwa, Babuloni ikomeye yibukwa imbere y'Imana. Ihabwa agacuma k'inzoga ariyo nkazi. Ngo ihabwe agacuma k'inzoga, ihabwe agacuma k'inzoga ariyo nkazi y'umujinya wayo. Ibirwa byose birahunga kandi komeza. Ibirwa byose birahunga kandi imisozi ntiyaboneka. Urubura rukomeye rumanukira abantu ruvuye mu ijuru, ibuye ryarwo rimwe riremera nk'itaranto. Icyo cyago cy'urubura gituma abantu batuka Imana, kuko icyago cyarwo gikomeye cyane. Murakoze cyane. So twamaze kubonamo ibintu byinshi. Hari vasi navugaga ariko ntago yari irimo aha, ni mu bice 9:6 bavuga ngo muri iyo minsi abantu bazashaka urupfu ariko ntibazarubona na hato, bazifuza gupfa ariko urupfu ruzabahunga. So they will be like tormented ariko kandi badapfa ngo bashiremo ubuzima, usibye nyine muri biriya bihe twagiye tubona aho Imana agiye ivuga ngo 1/3 cy'isi bapfe, ariko guhera mu bice 9 bazaba bari mu gihe nyine tubona ko kibabaje cyane, kugeza aho umuntu yifuza urupfu ngo ariko urupfu rukajya rumuhunga, bazabwira imisozi ati watuguyeho, ibyange n'ibindi byinshi cyane tugenda tubona aha ngaha. So ibice 18 ubwo turangije ibice 16. Yes, turangije igice cya 16. Muri make kwaro kugira ngo gusa tubone nk'igishushanyo cy'uburyo ibi bintu bizaba bimeze, kuko ugiye kubisoma byose nyine wakomerezaho igice cya 17. Hano harimo inzanzabya nyine 7. Noneho ku gice cya 17 tubona noneho ibijyanye n'irimbuka rya Babuloni. Noneho tubona igice 17 actually n'ibice cya 18 byose ni irimbuka rya Babuloni ikomeye. Noneho ku bice bya 19 ari naho tuzahera, wenda utaha nituza tuzabona noneho ko ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana busohoye. Tubona noneho yuko nyine Yesu Kristo yongera kugaruka aje kwima ingoma yiwe. So igihe cy'imibabaro ikomeye tukaba turagisoje uhereye icyo gihe kugeza muri ibyo bice bya 18. So nuko nguko bizaba bimeze dukurikije, ntago twabonye uburyo bwo kugira ngo duce mu byahishuwe, ariko niba ushaka kubibona nyine byibuze bizatuma understandinga when you read Revelations, ugenda wumvamo hari uzagenda ubona ibintu bimwe atari bishyashya bisa naho byagiye biba, bishobora kuba realized kubera ko nyine hari byagiye biba ari byago n'imibabaro, ariko extremity y'aha ngaha nuko yivuga ko nyine ibi bari ibintu biri unique bitigeze bibanzirizwa, unprecedented events, cyangwa se niba ari ibishyitsi, niba ari imitingito, niba ari ukubabazwa, stile imitingito yagiye iba, ibishyitsi byagiye biba, abantu barababaye, ariko the difference nuko bitabaga ari uguhana kw'Imana ko kuvuga ngo Imana irimo kuvenjinga. Secondly nuko bitigeze bigera kuri level bizageraho muri icyo gihe, aricyo gihe Yesu yavuze ngo kizaba ari igihe cy'imibabaro ikomeye. Bwira Abisiraheli ati Bisiraheli musabe kugira ngo abantu bazaba batwite icyo gihe n'abonsa ati bazaba bafite ibyago, bazaba bafite ibibazo, ati hahirwa rwose abagore batazaba batwite cyangwa bazaba bonsa, ati namwe musabe kugira ngo guhunga kwanyu kutazaba mu minsi y'imbere. Twabisomye muri Matayo 24. So jewe niko nguko numvaga dusoje igice cya 20, iki gice kijyanye n'igihe cy'imibabaro ikomeye cyane tubona kizabaho, cyangwa se icyo bita Great Tribulation, bagabanyamo kabiri, imyaka 3 n'igice n'indi myaka 3 n'igice. So tubonyemo ibintu bikeya by'ingenzi. Sinzi rero niba hari umuntu ufite igitekerezo cyangwa se ikibazo, noneho tukaba ari byo dusubiza cyangwa tuganiraho, noneho tukaza tugasoza kuko amasaha yagiye. Sinzi niba umuntu ufite ikibazo cyangwa igitekerezo, noneho dusoze dushima Imana, kandi bidutere n'umwete mu by'ukuri. Sinzi icyo bigisha buri muntu wese muri twebwe barimo twiga ibi ngibi, kuko ntabwo ari kugira ngo tubimenye,
cyambere turumva uburyo mu by'ukuri icyaha ari kibi cyane gikomeye, kandi n'ibintu abantu birirwa bavuga nyine hirya bavuga ibyo bishakiye, Imana ni nyarukundo, Imana ni nyembabazi, Imana ntishobora kwica umuntu gutyo, niba utafata umuntu ngo umutwike kubera ko utekereza ko Imana yo yamutwika, ntabwo bishoboka. Bafite nyine ibintu byinshi ba playing around, bumva yuko nyine ibyo tuvuga bya condemnation, kandi ibi byose turimo tureba ni bizaba mbere yuko abantu bajugunywa mu nyanja y'umuriro. Nta nubwo no kuvuga ngo byibuze baciriwe urubanza bajugunywa mu nyanja yaka umuriro. It's just the wrath of God being poured out on the earth. Noneho utekereza inyanja yaka umuriro uko bizaba bimeze niba ibi ngibi bimeze bityo. How much should we preach? Ni gute dushobora noneho dukwiriye no kugira umwete wo kubwiriza ubutumwa bwiza abantu tutifuza ko bazasanga muri ibi bihe, ari abazaba barapfuye icyo gihe bari kuzimu. Twarabibonye muri Luka ibice 16 yuko abari kuzimu bahora bababazwa kuri level yaho uriya mugabo Yesu yatubwiye nyamutunzi, the rich man, yifuje ko Lazaro yazuka kugira ngo ajye kuburira bene wabo batanu basigaye mu rugo rwa se kugira ngo batazamusanga ikuzimu. So yari abafite uyimuwe, yari ageze ahatakirebaho ngo kuko ngo ahari ababazwa cyane. So already abapfa batizera Yesu Kristo bari mu mubabaro. Umuntu wapfuye akaba amaze imyaka 100 apfuye atarizeye Kristo, arimo kuba tormented for 100 years aho ngaho ikuzimu. Noneho n'abazaba batarapfuye icyo gihe batizeye Yesu Kristo bazaba bari muri icyo gihe cy'imibabaro ikomeye. Mwumve cyangwa se twumve uburyo kibazaba bababazwa muri ibyo bihe. So turashimira Imana ko twakijijwe, ariko dufite n'umutwaro ukomeye. Harimo bene wacu muri abo twavugaga, harimo inshuti zacu, hari abo dukorana, hari abo duhura, kandi ni nayo mpamvu y'uyu murimo, ni nayo mpamvu ya New Generation. Ni uko dukwiriye kumenya nyine nkunda ikintu umukristo yavuze mu gitabo cy'umugenzi. Yaravuze ngo iyo igihe cyose ngo natekerezaga ku bugi ngo bw'intorezo indagiye ngo nagiraga umwete wo guhunga mu kujya ngo mve mu mudugudu w'iwacu warimbukira. So thinking about this condemnation, this judgment, umwaka nyine wo guhora inzigo, n'iki gihe umunsi wo guhora inzigo Uwiteka azahoreramo inzigo, utekereje uburyo ubwo burakari n'uwo mujinya wayo Imana yihanganiranye, twebwe nyine twari dukwiriye natwe kugirwaho n'uwo mujinya kubwo ubuntu bwayo buduha agakiza. Nicyo Pawulo yavuze mu Baroma ibice 9 avuga ngo Imana yihanganiranye rwose kubika nyine iyo mijinya y'imbabazi, hanyuma twebwe tubona bambi iyo mijinya yo guhora, tubona imbabazi z'Imana. We should be much grateful. Ariko dukwiriye no kumva nyine uburyo bene data abavandimwe bacu, inshuti zacu abo tubana badakishijwe bakwiriye mu by'ukuri kubwirwa ubutumwa bwiza, ndetse n'uburyo Yesu Kristo yihanganiye imibabaro yose kugira ngo twebwe tubashe gukira, tuzabone kurokoka ku mujinya uzatera. So nahanyu niba umuntu ufite igitekerezo cyangwa imva hari ikindi kintu twagisengera noneho tugasenga dusoza. Sinzi Vincent nigeze kubona ashyiraho mikoro, niba ari igitekerezo ashaka kuvuga cyangwa niba ari ikibazo cyangwa niba just wenda ari ukwibeshya. Sorry, yabaye by accident, pardon. Nakurikiraga gusa murakoze. Okay. So niba rero nagira ngo dufate uyu mwanya nyine tutekerezeho ku byo tumaze kwiga, no kugira ngo nyine dufate umwanya dusenge. Dusenge kuko ndumva ari ibintu birimo practical kandi bidutacingaho byo kongera kumva, nubwo twiga iby'iminsi izaza. Of course bimwe muri ibyo ngibyo turimo turabona test yabyo, ariko dukwiye noneho no kugira ikindi kintu bitwigisha ku buzima bwacu, kukongera kumva agaciro k'ibyo Umwami Yesu yakoze, n'uburyo natwe dukwiriye gukomeza uyu murimo wo gukiza abandi bantu batuye isi, ari nayo mpamvu nyine yacu twese. So rero ndumva twasoza. Niba ntabona nta muntu ushaka kugira ikintu avuga, niba hari uhari yashyiraho microphone. Niba nawe ndasaba Ernest niba hari, buri wese ahari asenge, ariko nagira ngo atuyobore mu gusenga. Ernest urahari? Niba adahari turareba undi uhari atusengere.
Okay. Birasa naho adahari. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe Wilson. Yes Wilson turakumva. Nditwa Wilson, nishimiye guterana namwe na Ernest. Sinzi niba nigitakumva njyenyine wakongera akajwi gatoya Nari ndimo kuvuga ngo nitwa Wilson, nishimiye guterana namwe natumiwe na Ernest. Yes Wilson ndakuzi ariko tewe sibyo se? Ibe turaziranye na lecturer wanjye Ben Butare nubwo sinzikanyuka. Nishimiye kubabona mwese n'abandi tutaziranye buriya tuzagenda tumenyana. Merci beaucoup. Karibu tugira iyi Bible study ku wa mbere, ku wa gatatu, ku wa gatanu no muri weekend saa 12 muri iyo minsi. Ku wa mbere, ku wa gatatu no ku wa gatanu no muri weekend. Hari n'ibindi byinshi ubwo twarangije nyine ariko byose biri recorded. Ndatekereza ko ntacyo bigutwaye kandi tubishyira kuri YouTube channel ya New Generation kugira ngo umuntu wacikanwe cyangwa se ukerewe cyangwa ugize gute aze gufasha kubikurikirana. Rero no mugisha kubana nawe turishimye cyane. Na Boni nisinzi ko muzi ariko bandi mwese ikaze. Nagira ngo tubanze dusenge noneho nitumara gusenga dusoze wenda aho bishoboka turamukanye. Jeanne Marie na tuherukana nawe. Vincent urahari ngo dusengere? Yego ndahari. Nese namubuze yego sawa. So twashima Imana twese twasenga hanyuma Vincent tukemeranya nawe. Kadusenge. Imana turagushimiye, tugushimiye ko uduhaye umwanya mwiza nk'uyu kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Mu bihe nk'ibi duhishurirwa byinshi, twongera kwibutswa byinshi, ariko nanone mwami byongera kudutera kugushima cyane kubw'agakiza kawe waduhaye. Mwami ubwo twari abanyabyaha, ibi bikaba byaraduhesheje mwami kuba baragwa b'ijuru. Tugushimira mwami ko ibi byose bidushira kugira bitwereke umurimo dufite hano mu isi wo kumenyesha benshi abatarakumenya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kugira ngo nabo bave mu bubata bwa Satani bakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Mwami bamukurikire kuko ari cyo cyonyine kibasha kudukiza umujinya uko munsi mwami w'imperuka. Turakwinginze ngo ukomeze utwigishe, umwuka wakomeza dusobanurire mwami, tutari no kuri conference nk'iyi iteka tujye duhora twibwira ijambo rya manywa nijoro, kuko mwami ijambo ryawe nitabaze ry'ibirenge byacu niryo riba rikwiye kutuyobora, rikayobora intambwe zacu, rikatwigisha imigirire n'imikorere mwami mu buzima bwacu bwa buri munsi. By'umwihariko mu bihe nk'ibi mwami bikomeye niryo ridukomeza rikaduha ihumure ndetse rikaduha no guhumuriza abandi, kuko mwami ubuzima bwacu bushingiye kuri wowe. Mwami duhe gukomera mu bihe nk'ibi turimo bya coronavirus. Ntabwo ari ibihe byoroshye n'isi muri rusange, ariko dukomeje gusenga mwami kugira ngo ubutabazi bwawe, ubutabazi bwo mu ijuru mwami bube ku isi, udutabare tugire neza abagizweho ingaruka mwami, ndetse ni twese wongere uturememo ibyiringiro bizima, ukize abarwaye mwami, ukomeza imiryango yabuze ababa kubw'iki cyorezo, kandi n'ukuri ukomeze kudukomeza. Ariko ikiruta byose mwami, ibi bihe bihora bitwigisha ko ariwe dukwiye guhanga amaso. Komeza kubana natwe rero, ukomeze kutugira neza n'imiryango mwami. Abarwayi ubagire neza, ubakize, bafite impamvu zitandukanye zatumye umunsi tutabana, ubagire neza aho bari mwami. Tuzongere tubane ku wa gatatu tugushima kandi n'ubundi twongera kwiga ijambo ryawe. Komeza kubana natwe rero, duhe umugoroba mwiza, duhe gukomeza kwiringira no kwizera. Byose tubisabye Imana mu izina ryawe ryera Yesu, urakoze, amen. Amen. Mwakoze cyane mwese, mwakoze. Ernest ngo yarasize telefone agiye mu tuntu twakubuze ngo dusengere, ariko